Alright, nongeye rero kubaha ikaze nk'ibisanzwe kuri Drick TV. Musanzwe mubimenyereye ko muri Sit and Talk tuzana topic igamije kwigisha societe cyangwa igamije kugira ikitanga mu mibereho y'abantu buri munsi, and then discussing. So nitwa Cedric, iyi ni Drick TV. Ngusabye gukora subscribe niba ari bwo bwa mbere ugeze aha. Ibintu dukora ni bizima, kora subscribe unabisharinge ku bandi kugira ngo mukomeze kubibona. Uyu munsi dufite topic musanzwe mu abantu barabizi babinziho, iyo umuntu akibona isura yanjye ahita yumva kuvugira abakobwa, right? Ntabwo ndi bujye kure y'ibyo rero. Uyu munsi ndashaka turebe ku basingo madazi nkuko bisanzwe. Buri gihe nakira DM, nakira ama message menshi ambwira Cedric, nyaboneka wowe vuga ku kintu cy'abasingo mada challenges bahura nazo, ikintu cyakorwa kugira ngo bihinduke. Ese abasingo mada biterwa n'iki? Byose tugiye kubireba kuri Drick TV. Nyuma y'aka kantu gatoya ko kwamamaza film Umukene Gakwaya, and then turaza kugaruka mbereka ukuntu bimeze. Dufite ibibazo bitanu, like challenges eshanu abasingo mothers bahura nazo mu buzima bwa buri munsi. Mbivuga kuko mfite umuhamagaro wo kubivuga, mbivuga kuko bindimo, mbivuga kuko abandi badatinyuka kubivuga, mbivuga kuko hari icyo birimo gufasha societe, mbivuga kuko ngomba kubivuga. So reka tubanze gato twitse ubundi ndagaruka. Iyi ni Drick TV, aba Cedric. Wibuke gukora share, like, comment na subscribe. Afata umwana w'uruhinja, ndi umugabo, akaba umugore wanjye, agafata umwana akamuzana kumucumbikisha. Ubone kumubwira ngo uyu mwana n'umwe oya waramwemereye se utabanje no kumbaza. Sorry guys, ikibazo cy'umuriro cyakibayeho, so nende kubabwira go make subscribe kuri Drick TV. Ndabizi muzabikunda ibintu bigiye gutangira gucisha, so Ibi ni ibiki wikoze se? nakuntu wacishe ibyo ni ibiki nzaniye. Nari ndangije guhisha nimbazana ibyo kurya. Akumana Wenda gasenda ko karaza kuza nyuma. umva nkubwire, fata ibi bintu byawe bitwara, akira hano, Ariko sinari ugenda uhoze uwo mwana, genda ve mu maso, genda uhoze uwo mwana. Alright, rero ngarutse mbajije AI ndavuga ni what is 5 challenges single mother are facing. Tugiye kurebera hamwe icyo AI insubije. Nuvuga ngo n'ubundi still ni bwa buzima busanzwe, ni bya bindi abakobwa bahura nabyo, ni babase. Tekereza umufiyemere muturanye za challenges ahura nazo. Kwa guhora tongana n'umukozi amubwira ngo wasaguye hangahe, byagenze gute, kuki wazanye ibiro bike, kuki amata y'umwana amasaha yageze, kuki utagiye gufata umwana ku ishuri. Utwo du challenges twose nitwo AI hangaha ije iransubiza. Nuvuga ngo ikibazo challenge ya gatanu umusingo mada ahura nayo. Iya gatanu ni financial strain. Financial strain ni like ntabwo aba afite amafaranga kubera iki, ntabwo afite umwanya wo gukora, ntabwo afite umwanya wo kwita ku bindi bintu byinshi byamwinjiriza. We icyo ari focusinzeho no kwita ku mwana we, ari kwita ku mwana, arimo afite dépense nyinshi, agomba kumushakira ishuri, kandi nabo abafiyemere aba yumva adashaka guseba, abashaka kujyana umwana ku ishuri ryiza, ku buryo na ya famiye imujudginga cyangwa abantu bamujudginga bazavuga ngo uriya mugore yirwanyeho, uzi ko umwana we yigahanana, uzi ko umwana runaka yigahana, nubwo wenda yabyariye hanze ariko it's fine.
ubu urumva rero ahura n'ikintu cyo kuvuga ngo amafaranga aproviding ibyo bintu byose, amafaranga ari butakaze kuri uwo mwana ese arayinjiza. Ubu usanga benshi nta n'utuzi bagira, niyo usanga umwana w'umukobwa afite imyaka 18 cyangwa 19 cyangwa se reka tugire 23, ni umusingo mama, famiye yiwe ntiri umwemerere ko ari burere umwana mu rugo, ntabwo ari ujye gucumbika ku nshuti kandi afite umwana, ntabwo azajya kubana n'umugabo we ko umugabo umuteye inda deja yarangije no kumwihakana, yarangije no kuvunga cyangwa yarangije no kugira ahandi hantu ajya, cyangwa se n'ibyanakunze ko babana bibaho. I know that bibaho ko ushobora kubyara n'umuntu ariko ntibikunde ko mubana kandi ntanagufasha. So iyo rero bigenze gutyo umwana w'umukobwa yisanga muri ya situation yo kuvuga ngo umwana araza gukenera igikoma cya mu gitondo, kuko buriya umwana iyo ashonje ararira kandi ntabwo wasipoti amarira y'umwana mu matwi yawe, n'abagabo ntitubishobora. Umwana ngo araza gukenera igikoma, araza gukenera amata, araza gukenera imyenda, araza gukenera ishuri, araza gukenera everything. Uwo mwana w'umukobwa w'imyaka 23 umusingo mama uturutse tuvuge na Nyagatare cyangwa waturutse za hehe hariho hose mu ntara zitandukanye z'igihugu, uwo mwana usanze wenda anaje mu mujyi bwa mbere, nta nubwo umujyi w'ubuzi, nta connection nyinshi afite, ntabwo avuga ngo arajya kwa anti bamuhereze ibiro 20 by'umuceri, agisanze muri Kigali n'umwana we. Cyangwa se kaduhere kuri process atwite, atewe inda umuhungu aramwihakanye, inda irangana gutya, ari i Kigali afite 23, nta hantu afite ho kujya, nta tante na anti na uncle n'aba afite bari kumuta. Uwo mwana biraza kugenda gute? Yisanga mu kageto k'ibihumbi 35, yisanga mu kageto ka 35, akisanga ari kwitaba abantu atagakwiye kwitaba, akisanga ari kujya kuri date n'abahungu atagakwiye kujyaho kugira ngo rebe niba hari icyo umuntu yamufasha, ya financial strength still. So uwo mwana w'umukobwa iyo challenge iramugora kandi ikamugora. Tubana nabyo buri munsi tubitaho. Uturanye n'umuntu wirirwa umubona aragenda akajya gukatuza ibishyimbo bya 500 mitiyu, akavuga ngo 300 niyo mfite niki, ukamucaho ufite amafaranga ukanga kumufasha ngo yatewe inda areba hisi. You see, Imana izababaza ibintu byinshi. Ngiye mujye mureka mbivuge Imana mvugira abo bakobwa uko nabo se ko nabo ni abantu bakuru kandi they understand. Ikindi rero iyo ngiyo yari challenge ya gatanu. Challenge ya kane hari icyo bita time management. Nuvuga ngo igihe kiragenda kikamusiga burundu, ahora ku kazi yakererewe. Niba ukora mu kabari cyangwa ukabukora muri restaurant cyangwa n'ahandi hose, ukabukora n'umusingo mama, iteka aza yirukanka yakererewe. Kubera iki? Yabanje kujya gufata umwana ku ishuri, kugeza mu rugo, gusobanura umwana ko wagiye ku kazi, ntabwo ari umusige gutyo gusa, arabanza kumwicaza Muhammad, abanza arebe umukozi ko ari kumugaburira koko, ko ari abakoze kugira ngo nagaburire umwana. Mukajya ubona umukozi ari kubyibuha, umwana ari kunanuka. Iki ni imbalance. So rero uwo mwanya uragenda ukamubana muto, kubera ko aba afite ibintu byinshi cyane byo kwitaho, kandi babyuka kare, barazinduka, ariko still baryama nyuma. Big up to yourselves mwa bakobwa mwe out there, nako mwa bamama mwe mukora akazi ka danje. Jewe I know how it feels, kuko nagize igihe mbana n'abo bantu, mbana yabo bantu tuziranye, abashuti, aba sister, abavandimwe, abafamiliye, even n'umubaby mama wanjye. I know how it feels, you know. Kandi twese twigira kure experience tubona mu buzima, sibyo? Rero ikintu kiba gihari ngiki, agira ikintu bita inzu ya ari kurera umwana wenyine, ari kujura role ebyiri, ari kujura role ya papa, araba protected, ari kujura role ya mama, aratanga care. So izo role zose ugasanga umwana w'umukobwa wibuka nta nubwo aragira maturity, nta nubwo aragira brain ihamye iri strong ku buryo yahangana n'izo challenges. Navuze ashobora kuba aturuka mu ntara, kandi kugera i Kigali bwa mbere muri biswe bigenda. Uwo mukobwa w'imyaka 23 wisanze afite inda y'amezi 8, nta myenda y'umwana, ukwezi gutaha azabyara, nta muntu azi ngo arasaba, ni mwiza, aragaragara neza, ntari ujye kwicara ku muhanda basabirize, ntabwo ari ujye muri banki ngo yakinguzanye, niba muzi nta gishoro. Umwana w'umukobwa yisanze ari gufashwa wenda tuvuge wenda n'umupapa w'imyaka 50 akamufasha kugira ngo abanze abyare, ubundi azamugire umugore cyangwa ajya amurya amatuye hato na hato. Ibyo ni ibintu bibaho, experience zari yabahanze. Rero umugore challenge ya kane agira, abura umwanya ahora yakererewe. Challenge ya gatatu ni nayo nshaka kuvugaho cyane, ko nigeze kubivugana n'umuganga
b'indwara zo mu mutwe abatherapist n'iki, arambwira ngo buriya ushobora kugira physical damage cyangwa ukagira financial instability, ibyo ni ibintu bikira, ni ibintu ni ibintu biba ukabihandurinda, ariko se iyo ugize mental health bigenda gute? Emotional health, uhandi usanga umukobwa yarazinutswe ugasanga umukobwa ari kuba lesbienne, umukobwa akaba lesbienne kuko yaba yari disappointed in men, tujya tubumva hano hanze sibyo, ugasanga umukobwa yabaye igishegabo ntagishaka kumva umuntu ari wese uramubwira agatomboka, kubera iki? afite ihungabana, abahungu yarabanze arabazira, you understand? Ugasanga umukobwa yaragiye aravuga ngo ngewe ngo urukundo naruzinutswe kubera iki? umuntu wa mbere bakundanye yakubise ahababaza cyane, wa muntu wibuke, wa muntu afite imyaka mike, aturuka muri famille wenda zikennye, nta nubwo wenda azi ibintu byinshi cyane mu mujyi ngo abimatrike, n'umubeshya we yarangije kwisetingamo ko ibyo mubwiye, n'ubwo ngo nzakurongora nzakugira umugore, mu mutwe atangira kumva yambaye ikanzu y'umweru, atangira guhamagara iwabo, atangira kubwira inshuti ze ko afite ubukwe, atangira gutekereza igihe uzashingira ivi. Iyo umubeshye rero yo aragenda akagira disappointment y'iteka. Tujye twihangana, ndabizi turi abantu turakosa, ariko nanjye uvuga gutya ntago ndi shyashya, aho ndangaye imbere ngo mbereke ko ndi inama y'Imana ngo ibintu ndabyubahiriza, oya, ariko mba ngomba kubivuga kugira ngo tubishakire igisubizo hagati muri twe, nunabyumva unabitambikaho uwumve ko hari akantu runaka umujene yavuze. So icya kabiri bagira icyo bita limited support system, navuga ngo famille zigakura amaboko, inshuti zikabanga, ugasanga umukobwa nta kigeri iwabo, inzara iramukubita, kandi wenda aturanye n'iwabo ntashobora kujyayo komera, yarambwiye ati nzagukubita umuhini yagiye kuvuga nabi kuri kamera, nzagukubita umuhini n'uwo mwana mujyane, kugira ngo bamusiporte bumve ko umukobwa ibyabaye yagize ikosa, aratwise, mukumva ko uwo mukobwa yabaye igicibwa. Nyamara wa mukobwa aragenda hariya hanze agashaka amafaranga, yego aca mu buzima bubi, big time, aca mu buzima bubi, I know. Umukobwa aragenda agakena akazana ibiheri ukamuyoberwa, umusatsi uragenda ukabirende, yari afite ijwi, I'm telling you the truth. Abakobwa ukamubona yari mwiza afite ikibuno, muvuga uyu mwana ko arenze ko azamubona afite isoni zo kwambara umwenda umufasha, bibaho. Umwana aragenda akamuhonga amabere, tuno tuboro tukazamuka. So ibyo bintu rero ugasanga famille yaramutereranye completely, inshuti zaramwanze, araguhamagara kubwira ati mva wangurije 5,000, uhembwa amamiliyoni, ukamubwira sha ntago turahembwa wapi, wamara gukupa ngo ubusuye ngo ari kumbwira iki ari wabyiteye, yajyaga gutandaraza mu bikimana, ni ibintu bibaho nabyo byakubaho, na mushiki wawe byamubaho, n'undi wese byamubaho, understand? Tujye tubafasha abana, tubafashe. Niba umwana wawe, sindi gushyigikira ko abana babyarira mu gasozi, oya munyumve neza, sindi gushyigikira ko abantu babyarira mu gasozi, sindi gushyigikira uburara, sindi gushyigikira uburaya cyangwa kwiyandarika, oya, ariko niba umuntu bimubayeho, twese tuzi amahano agenda agwira, ingo agwira utapanze. Iyo bije se ukora iki? Iyo bije ntabwo ubikigwara ubihunge ube kabone, nawe urabifesinga, umwana ukamwakira, kugira ngo na murumuna we azarebe isomo avuge ati mukuru wanjye byagenze gutya na gutya na gutya, twibatererana. Uriya ab'inkwakuzi bagakwiye guhita bakora akaboro kavuga ngo twibatererana, n'ama-t-shirt, campaign direct y'abantu twita tunanirwa kubatererana. Hari ikindi kintu rero cya mbere mu bintu bitanu aba single mothers cyangwa aba female bahura nabyo, kandi very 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 strong. Hari ikintu bita social stigma and judgment. Ngo societe iragenda ikakubera mbi, yabajya bakubona ufite umwana hagati y'eshanu, aha ntabwo duhakaza abantu rero babyaye, you understand? Ufite capacity yo gukora, ufite imitekerereze mizima n'iki byose, ariko bakubwira ngo ufite umwana ntabwo turi bugukoresha. Kubera iki? Bazi ko nyine uzakererwa ku kazi, uzajya uguza amafaranga igihe kitaragera, uzajya urabizi ukuntu bigenda.
uzatangira kujya uremerera boss wawe ujya utangira kumuha ama excuse ya buri munsi ariko nkeka ko abasingo madabazi icyo bashaka ibyo ntibabikora ntabwo bihisha muri excuses bashaka ibituma abana babo babaho bari abagore kukimuta ariko ubundi kuki niba umukobwa atwise amezi 9 umwana first of all umwana yamukuyemo aratwise arabyemeye yemeye igisuzuguriro yemeye kugenda yigengesera amezi 9 yemeye kwihisha none bambara umupira bagashyiramo kugira ngo mutazamutera trauma indi itaragera n'amezi 4 ikava sibyo muri abantu benshi bahisha inda ntabwo ariko baba bashaka kwihisha ko kwihisha babanga zino feedback tubahereza zibara aragenda akaba damaged mu mutwe ku buryo ashobora no kugira false push rero ikintu gihari nanagaruka kuri conclusion tunareba ese byagenda gute ese ibi bintu challenges eshanu tubonye twebwe twazikemura gute twabafasha iki niki cyaba donc societe iyo yakofaringa iki ku bantu bameze gutya ese inama zatangwa ese financial help yatangwa ese like abatherapist badufasha kuvura abantu b'abakobwa kuko ndabizi benshi bagendana ibikomere abenshi bagendana indwara zo mu mutwe batazi aho zaturutse umukobwa akagira gutyo ukamubura bite akagutontomera ukagira ngo yabaye iki afite ikibazo afite trauma mu mutwe so ibyo bintu bitanu rero tubonye duhereye kuri financial strength tukajya kuri time management tukajya kuri emotional mental health tukajya kuri limited support system and then tugasoreza kuri social stigma and judgment twebwe nk'abantu bakuru bize bakurikira Directive ko umuntu wese wakoze subscribe kuri no channel agomba kuba umusobanutsi aho uri hose wihe agafanta wihe akantu ubundi ubwire muri ku kanyenyeri kuko uri umuntu usobanutse cyane ko warahisemo Directive ni movie ya danje ko I will never disappoint you so twakora iki uburyo ngiye mbyumva kanjye ku giti cyanjye turetse wenda kugendera ku bandi opinions z'abandi n'iki first of all jewe nkanjye nashishikariza cyangwa nasaba natabariza nakumvikanisha nk'umu influencer nakumvikanisha wenda mu ministeri abikishinzwe cyangwa biri mu nshingano zayo bakareba ku kibazo cyabo filime mu buryo bubaye ko n'abana b'igihugu n'abantu bafite imikorere bateganya abantu bafite amaprojet n'abantu bateganya kubaka igihugu nk'abandi kandi baracyubaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi so leta nibatekerezaho hari ababaye mu buzima bubi hari ababayeho like mu buzima badakwiye kubaho hari abishora mu ngeso bitewe n'uko banze kubona umwana ashonje akemera akajya mu ngeso runaka kandi leta ikavuga ati ibi bintu birabangamira umutekano w'igihugu cyangwa birabangamira bira byose tujya tubona ugasanga umuntu niba umuntu acuruje agataro akaba ari mu muhanda n'iki ugasanga arirukangana na babandi b'umutekano ibyo bintu byanga bikunda ntabwo leta ibyifuza niba rero ibyo bintu bibaye leta iri kubikoraho ikintu yihe feedback iri bugaruke ese niko ngiye mbitekereza ngiye numva byibuze bagakwiye no kuganirizwa hakajyaho ama initiatives akeneye agomba kuganiriza no guhumuriza abantu b'abakobwa no kubabwira ko batari bonyine urumva niyo mu muryango waragutaye inshuti zikaguta ubukungu bukaguta igihe kikagusiga urumva deja wangiritse leta irimo kubikoraho iki minisiteri zifite mu nshingano bari kubikoraho iki kandi ndakeka abayobozi bacu barabyumva cyane kandi bahita babishyira mu barabyanaliza bakumva ari byo rwose bihita bikomeye turabizi so ikindi kintu njyewe nka Cedric ese uwo mwana w'umukobwa ubaye umusingo w'amaze ku myaka 18 cyangwa 19 ni yihe kwanza first of all ni iki kintu cyatumye yisanga muri uwo mutego hari ukuntu umuntu afatiranwa bitewe na adolescence hari ukuntu umuntu abeshywa urukundo umuntu akakubeshya urukundo ukumva ko rwose muri kumwe kumva ko nta kibazo azagushaka ejo bikanga izo zose ni amakata like akoreshwa kugira ngo umuntu yisange yabaye umusingo mother cyangwa yaguye mu mutego umeze gutyo kandi turifuza abakobwa beza turifuza abamama beza bafite mariage nziza bakoze mariage nziza byaciye mu buryo umwana w'umukobwa akava ku muhanda kuko birimo gushyira abana b'abakobwa ku muhanda ugasanga umwana w'umukobwa yarize university ariko ari kuza kugusaba akazi ko mu kabari
kubera ko ntabwo ashaka kubona umwana wiwe asavayivinga. Aravuga icyongereza cyiza aragira gute, ariko ntabwo banki iri buze kumwemerera, cyangwa se ntabwo ahandi hantu hose bitewe wenda bya bindi twumvise sosiyete irakurimita, abantu bakavuga ati uyu ntitumukoresha bla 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 n'iki, kubera ko ibi n'ibi umuntu akisanga mu kazi atagakwiye gukora, ariko kuko yanga kwicara akagakora. So twakurebera hamwe tukavuga tuti ese biterwa n'iki, noneho tugaprovidinga solutions nk'abantu mu muryango wa Drip TV. Ibindi reka mparire mwebwe mukurikiye Drip TV, dugiye muri commentaire tuganire twungurana ibitekerezo. Njya soma commentaire zanyu kareba umuntu akaza akavuga ukuntu abyumva n'undi akavuga ukuntu abyumva, baka-interactinga kandi bikagira ikintu. Buriya commentaire abantu birabafasha cyane. Umuntu araza agasoma commentaire rwose agakuramo inyigisho. Nanjye hari igihe nicara gutya bakoreka ndebe commentaire nkazisoma nkajya ndeba abantu ibintu bagiye bavuga, kandi nkumva hari ikintu runaka uye musoma. Namwe ntabwo muhejwe muze muri commentaire mwandike turebe wakwana and then duhuriza. Njya mbibona bad feedbacks, njya mbona abantu bashaka umuntu akaza akakubwira ati ntabwo bibaho wa musazi wowe uravugira abakobwa warasaze, imana ababebi n'abana babiri. Umukobwa kumuvugira si uko nyobewe ko agira amakosa, si uko nyobewe ko yakubeshya yagira gute, ariko ntago ibyo ngibyo bihagije kuba wamurejectinga. Izo ntabwo ngewe uko icyo ndeba uyu muntu niba first of all igihugu cyaramushyize imbere bakakubwira ngo muri cabinet harimo hejuru ya 50% by'abagore, bakakubwira ngo umugore ku isonga, hari amaproje menshi cyane yo gushyigikira abagore. Ntusubiye ndinde utabashyigikira cyane. Abagore nibo batubyara bakanatubyarira, nibo badukunda bakanadukundisha isi, bakanadukundisha abandi, kutegera kubavugira ni ibintu bisanzwe. Ahubwo mwe kuki mutabavugira? Why? So duhurire muri commentaire rero. Njyewe ni Cedric, reka mbashimire cyane, reka ne kubafatira umwanya, reka mbashimire cyane. Ndakeka mwihangana ijwi ryanjye kubera amagripe n'ikirere n'ibiki byose ntabwo biba byoroshye. Navuze ni ngomba kuza kuri kamera rero bigoro tukabanza tukabivugaho, and then ibyo kurwara bikaza nyuma. So mbashimiye umwanya mwampaye, mbashimiye time yanyu, mbashimiye ko mumfollowinga, mbashimiye urukundo munyereka. By the way, nkiri hano reka mbanze nshimira abantu bose. Umuntu araza aratinyuka akakwandikira, arabohoka akakwandikira avuga ati Cedric, njyewe ndagukunda, nkunda ibyo uvuga, nkunda ibyo ukora, Imana iguhe umugisha. Kubera wowe niyunze n'umugabo, kubera wowe urugo rwanjye ruragenda neza, kubera wowe umugabo asigaye atahira igihe, kubera wowe naguze agateleviziyo, kubera wowe twaguze akabanza. Kubera iki uhwitura abantu bazima barabyumva, abandi bumva mu buryo buri negative nabo babifata ukwabo, kandi sinababuza. Icyiza ni uko none se ko ntacyo mwantwara, ko ntarya iwanyu, abantu ntaho twahurira, kandi umujene we niduhura ubwo ngubwo nzagusengera bizashira, sibyo? Uretse ko nta cyatuma turamaniga bro turi ku mihanda, So reka mbashimire rero guys, thank you so much mwakoze kubana nanjye. Imana ibahe umugisha. Ni Drip TV, ni Cedric nk'ibisanzwe. Ciao.